Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe mwe, arabaza kujya ku mupfumu ugiye kwivuza gusa utagiye kuraguza. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Umupfumu ni wa wundi wese wigamba ko ashobora kubazi ibizaza mu gihe kiri imbere cyangwa se akabazi ibiri mu bumenyi bw'ibanga uwo wese aba ari umupfumu kabone nubwo yaba adakora imirimo y'ubupfumu nk'imenyerewe izwi mu mirimo ya gakondo akaba gusa wenda urugero ari umuvuzi ariko unavuga abateje ibibazo cyangwa se akaba ari umuntu ufasha abantu kubona ibyibwe cyangwa se akaba ari ubafasha kumenya ababagambaniye n'ibindi nk'ibyo ngibyo abo bose ni abapfumu n'abo bose ni umwimana sallallahu alayhi wasallam muri hadithi sahih kuva ku ntumwimana muri hadithi za muslim نمنا إرفقتي من أتى كاهنا أو عرافة فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد وأوندي ويس أزازرا أبو بفمو ومرغو بغوكو ناو باراغوزي حنما أكيميرا إبجو بمبغية uwo azaba hakanye ibyamanuriye intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam bishatse kuvuga ngo azaba avuye mu Buyisilamu ibyo ngibyo bimukura mu Buyisilamu hanyuma indi hadithi ikavuga iti uzamuzira indi hadithi ikavuga iti man ataka hinan lam tuqbal lahu salati 40 yawman uwo ntago azakirirwa amasengesho y'iminsi 40 aha no kuza hadithi iravuga ngo fasalahu an shay'in akagira icyo amubaza bityo kujya ku mupfumu harimo ibice bitatu igice cya mbere ni igice cyo kujyayo ugiye kumubaza uri bwemere n'ibyavuzwe ibyo bivana umuntu mu Islamu kandi ibyo ni ubuhakanyi igice cya kabiri ni ukugenda ukamubaza kabone nubwo waba utari bwemere ibyo akubwiye uramutse ugiye nko kumugerageza gusa cyangwa se uramutse ugiye gusa usa nk'uri mu mugaryo gusa ukibariza gusa cyangwa se ukabona abandi babaza nawe ukabaza gusa byo guta igihe cyangwa se byo kugira ngo nawe ugaragaze ko hari gusa ibyo ngibyo bibuza umuntu kwakirwa amasengesho kwe iminsi 40 hanyuma icyo cya gatatu ni ukujya kuri uwo mupfumu ugiye mu bindi by'ubundi buzima busanzwe cyangwa se kwivuza ariko nta kiribuze kumubaza ibi ngibi ubusanzwe birimo ibice bibiri ugiye kwivuza ibi ngibi ni haramu ugiye kwivuza ku mupfumu ibi ngibi ni haramu ntago byemewe ku muislamu yivuza ahantu nkangaha kuko nubwo weho utamubajije cyangwa se utajyanwe no kugira ngo umenye ibiri mu bumenyi bw'ibanga ariko ugiye koroshya umutima wawe no kwemera akazi ke no kwifatanya nawe muri bimwe mu bikorwa bye hari n'igihe hari abazakubona wagiyeyo bagire ngo kujyeyo biremewe cyangwa se nawe bakwitire kujya mu bapfumu nurangiza bize guteza umwiryane mu bantu bityo kujyayo kwivuzayo ni haramu muri Islam ntago byemewe bamwe bamenye banagaragaza ko no kujyayo ku buzima busanzwe no kujyayo ku buzima busanzwe nko kuba yaba ari umuvandimwe cyangwa se ari umuturanyi cyangwa se byitwa ngo ni inshuti mu muryango naho no kujya kumusura nabyo ni haramu muri Islamu ntago byemewe ari naryo jambo ry'ukuri ry'abamenyi hanyuma ikice cya gatatu ikindi gisigaye nicyo kujyayo umuntu agira ngo ajye kwemeza koko niba ibyo ngibyo bavuga ari umupfumu koko nk'umumenyi ugiye kugerageza kugira ngo amenye ukuri kw'ibyo bavuga kuri uwo mupfumu cyangwa se agiyeyo agiye kumutamaza cyangwa se agiye kumuhamagarira kureka ubwo bwangizi no kugana Imana abo gusa nibo bemerewe kugerayo naho abandi bose byaba ari ubuzima busanzwe byaba ari ukwemera ibyo kwemeza ibyo bagiye kubwirwa cyangwa se kubaza gusa by'umugaryo n'ibindi ibyo byose ni haramu muri Islam wallahu a'lam.